Bana b'Imana nimwishime Imana yadutumiye twitabe karamenya gasani kuri iki cyumweru cya 28 tariki 11 ukwakira 2020. Isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 25 murongo wa 6 kugeza kwa 10. Kuri uwo munsi Uhoraho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi, abaza Imana inyama z'ibinure, bamwe divayi iryohereye, abaha inyama zoroshye na divayi imininye neza. Azatanyagura kuri uyu musozi umwenda wari ubambitse hejuru y'imiryango yose n'igishura cyari cyorosha amahanga yose. Azatsemba burundu ikitwa urupfu, Uhoraho ahanagure amarira ku maso yose, avaneho ikimwaro cy'umuryango we mu gihugu cyose. Ibyo ni Uhoraho ubwe wabivuze. Uwo munsi bazavuga bati, Uhoraho niwe Mana yacu. Twaramwiringiye aratubohora, amizero yacu ari muri Uhoraho. Nitwishime tunezerwe kuko aducungura. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 23. Nyagasani tuzibanira nawe ubuziraherezo. Uhoraho niyo mushumba wanjye, ntacyo nzabura. Andagira mu rwuri rutoshye, anshora ku mariba y'amazi afutse, maze akankomeza umutima. Anyobora inzira y'ubutungane abigiriye kubahiriza izina rye. Naho nanyura mu manga yijimye, ntacyankura umutima, kuko uba uri kumwe nanjye, inkoni yawe ubushumba intera ubugabo. Imbere yanjye uhategura ameza, abanzi banjye babireba. Ukansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza. Koko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba nkiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho, abariho nibera iminsi yose. Nyagasani tuzibanira nawe ubuziraherezo. Isomo rya kabiri niryo mu Yaropa Roma Tatifu yandikiye Abanyafilipi, umutwe wa 4 murongo wa 12 kugeza kwa 14 n'umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Bavandimwe, nzi kubaho ntunzwe na bike, nzi no kubaho muri byinshi. Muri byose buri gihe nitojeho guhaga no gusonza, gukira no gukena. Nshobora byose muri Kristo ntera imbaraga. Icyakora mwageze neza kuntabara mu kaga, kandi Imana yanjye mu bukungahare n'ikuzo byayo izabasenderezeho ingabire zayo mu byo mukeneye byose muri Kristo Yesu. Nihakuzwe Imana umubyeyi wacu iteka ryose. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili yanditswe na Matayo umutwe wa 22 umurongo wa 1 kugeza kwa 14. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yongera kubabwira mu migani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'umwami wacyuje ubukwe bw'umuhungu we, agatuma abagaragu be guhamagara batumiwe mu bukwe ariko bakanga kuza. Nukongera gutuma abandi bagaragu kugira ngo babwire abatumiwe bati, dore nateguye amazimano, imasa byanjye n'amatungo yanjye y'imishishe byabazwe, byose byatunganye, nimuze mu bukwe. Ariko bo ntibabyitaho, barigendera umwe mu murima we, undi mu bucuruzi bwe, maze abandi bafata abagaragu babagirira nabi barabica. Umwami ararakara yohereza ingabo ze zirimbura abo babisha kandi zitwika umujyi wabo. Hanyuma abwira abagaragu be ati, iby'ubukwe byateguwe ariko abatumiwe ntibari babikwiye. Nimugende rero mu mayira abiri mutumire mu bukwe abantu bose muhura. Abagaragu bakwira mayira bakoranya abo bonye bose, ari ababi ari n'abeza, maze inzu y'ubukwe yuzura abatumirwa. Nuko umwami arinjira ngo arebe abari ku meza, maze ahabona umuntu utambaye iby'ubukwe. Aramubwira ati, mugenzi wanjye, waje ute hano udafite umwambaro w'abakwe? Undi araceceka. Nuko umwami abwira abahereza ati, nimumubohe amaguru n'amaboko mumujugunye hanze mu mwijima, aho azarira kandi agahekenya amenyo, koko hamagarwa benshi hagatorwa bake. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nimwishime kuko Nyagasani dutumiye mu birori bye. Hari umuntu ugeze agira ati, ushobora kubura inshuti ukabaho, ushobora kubura abana n'ababyeyi ukabaho, ariko ushobora kubura ibiryo ugapfa. Ntiwabaho utarya. Imana nayo ntitangwa no kumenya icyo dukenera mu buzima bwacu ngo tubeho twishimye. Amasomo y'uyu munsi arimo ibirori, ubukwe butera ibyishimo, aho tujye kuzirikana ku ngingo igira iti, hahirwa abatumiwe mu birori bya Nyagasani. Bavandimwe, ubukwe bwiyubashye burangwa no gutondagura ibihekane bibiri byananywa. Ibihekane iyo bitondaguwe neza biduhuza n'abandi, tugasabana, tukishima. Imana nayo ikunda ibyishimo, ntiyifuza ko abana bayo bakambya agahanga. Mu bigeranyo by'ubukwe, ubusabane burangwamo n'ibiribwa by'umubiri, Yesu arashushanya ubukwe bwo mu ijuru yaje kudutegurira, akaduha ibiryo bya roho abinyujije amasakamenti 7 byo bimenyetso Kristo akoresha ngo dutagatifuze muri kiliziya ye, tubone ubutungane.
Mu isomo rya mbere umuhanuzi Izayi araturarikiye ibirori Imana ikorera umuryango wayo abantu bose itarobanuye yongera kubarema mu ibyishimo ati Uhora azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi abaza Imana inyama z'ibinure banywe na divayi iryohereye Amen Ibyo byishimo Uhora hazanye ni ikimenyetso cy'ubuzima kuko azatsemba ikitwa urupfu cyose ikimwaro gihanagure imibabaro urakoze mana Ibyishimo twumvise birabyimburira ibyishimo tuzagira mu ijuru kuko umurimbyi Zaburi yateye agira ati Nyagasani tuzibanira nawe ubuziraherezo Hari uwatinyuka kivutse ibirori ibyishimo bidashira Pawulo mutatifu mu isomo rya kabiri umwe mu batumiwe na Nyagasani akakira ubutumire ku mpuhwe z'Imana arishimye araratwa mutumiye ati Nshobozwa byose na Kristo ntera imbaraga Amen Ni koko hahirwa abatumiwe mu birori bya Nyagasani Ibyo byishimo byo Yesu turarikira mu ivanjili y'uyu munsi mu mugani w'ubukwe bw'umuhungu w'umwami utumira abantu bakanga kuza bakagenda bamuha impamvu zo kutaboneka mu bukwe ndetse n'abandi bakagira nabo bagaragu ariko umwami noneho yongera gutumira bundi bushya atumira bose mu mayira abiri abantu bose muhura ababi nabeza maze inzu y'ubukwe yuzura abatumirwa twifashishije uyu mugani w'ubukwe Yesu tugejejeho reka tuvuge ku bintu bibiri abatumirwa n'uburyo bitabira ibirori Invitation et la bi de noce ubutumire n'umwambaro w'ubukwe icyambere abatumiwe ubutumire ni bande batumiwe muri ibi birori uyu mugano urashushanya ubukwe bwa ntama w'Imana aho Imana ikorera abantu ubukwe umwana w'Imana Yesu Kristo agafata kamere muntu kugira ngo aduhuze n'Imana union de Dieu avec les hommes umubano w'Imana n'abantu mariage entre la divinité et l'humanité Yesu yigize umuntu kamere Imana ihura na kamere muntu kugira ngo umuntu akire yishime mu bigereranyo umubano w'umugabo n'umugore uwo mubano ushushanya urukundo Kristo akunda kiliziya ye maze akayitangira agashyingirwa nayo bagafatana Imana rero yaradutumiye twese yabanje gutumira abayisiraheli umuryango witorewe n'Imana ariko bagiye batenguha birangira bisha abagaragu abahanuzi b'Imana ariko Imana ntiyahise dukuraho amaboko n'ubundi yongera kuduha deuxième chance andi mahirwe none hitumira abantu bose ubwo yoherezaga umwana wayo ngo acungure isi yose abantu bose baratumiwe n'abantu bose Yesu yaje gucungura nta kurobanura muri ivanjili turabona mu giciro bibiri by'abatumirwa bamwe bahakanye ubutumire abandi barabwemeye ku munota wa nyuma aba bahakanye ubutumire nabo barimo ibyiciro bibiri refuser l'invitation abambere le négligent abasuzuge bagapinga abo n'abafarizayi abigisha amategeko abakuru b'umuryango abakabiri le contestataire abanangiye abahakanye umukiro abo n'abayahudi muri rusange bikarangira bisha abahanuzi kundunuro bakica Yesu umwana w'Imana naho bemeye ubutumire bagize bati nimugende rero mayira abiri mutumire abantu bose muhura abo n'abasoresha indaya n'ibyomanzi abanyabyaha bemeye kwisubiraho nyuma yuko abayisiraheli banze umukiro Imana ikigira mu banyamahanga none barisubiyeho bareka ibyaha bemera Yesu umwana w'Imana abo nibo bagenerwa murage nibo bazataha ijuru umusoresha agatanga umufariza y'imwe ijuru baba pagani bazatanga abakristo mu ngoma y'ijuru kubera ko abakristo bashobora kwirara no gusuzugura bagapinga iby'Imana none aho ngewe ndacyafite ubutumire bw'Imana ndacyavuga nti karamenya gasani ndaje naho nodohotse ku isengesho kumva ijambo ry'Imana gahunda z'Imana ndacyazikomeyeho umunsi umwe mu seminari nkuru imwe yo muri Afrika kure umuseminari wese babaga baramuhaye ikanzu sutani nk'umwambaro bambaraga muri teologa hari rero itegeko bose bagomba kuba bambaye amakanzu yabo y'umweru ku cyumweru noneho hari umuseminari umwe wari umaze iminsi adodesheje ikoti ry'agatangaza akajya aburaho yazariserukanira ngo bamurebe aza gucunga ku cyumweru abandi bose bambaye amakanzu mu misa naho kubitamo rya koti ni karuvati by'agatangaza nuko misa ihumuje umuyobozi mukuru amutumaho ati nta kanzu baguhaye taha rero tuzagutumaho ikindi gihe na n'uwo museminari acyategereje ubupadiri ye baba we ese babyeyi umuseminari yararenganye ese uyu museminari nyuma y'uko umusoye mu seminari nta kindi yagombaga gukora kuki nanga kwambara nk'abandi kuki nshaka kwitandukanya n'abandi bari gukora neza ngakuramo iniforme impuzangano umwambaro w'ubukwe mu ivanjili ya none abantu bamwe bati uriya muntu utari wambaye umwenda w'ubukwe yashakaga iki abandi bati baramurenganyije kandi baramutaruye mu mihana wenda yari ataritegura ubwo se azize iki bavandimwe twibuke ko umuco w'abayahudi umushyitsi umutumirwa iyo yageraga mu rugo hari isuku y'ibanze yakorerwaga yarakarabaga bakamwoza n'ibirenge
kubera urugendo n'akavumbi k'ubutayu bakamuha n'undi mwenda yambara ubundi akabona kwinjira mu nzu cyangwa mu birori akakirwa neza akeye. Icyaje rero uri utari ufite umwambaro w'ubukwe nyirubuka akamusuka hanze bigaragara ko yari yasuzuguye yapinze kuko habaga hari abagaragu bashinzwe isuku no gutegura umwambaro. Iki gihano rwose ni peine mérite yari agikwiye, ntabwo yarenganye ahubwo aziza agasuzuguro ke kwiyemera. Mbese niba umufarizayo cyangwa umwigisha amategeko upinga ibya Yezu agashaka kugera ku mukiro atanyuze ku bagaragu b'Imana atanyuze kuri Yezu ntibishoboka. En dehors de Jésus point de salut. Umuntu utari muri Yezu ntago yabona umukiro. Gusukwa hanze no guhabwa igihano cy'umuriro w'iteka mu gihe abandi bambaye neza bazamukanye n'umukwe mu ijuru bakabana na w'iteka mu byishimo bidashira. Twibuke ko iki cyumba cy'ubukwe gishushanya kirizi y'umuryango w'abana b'Imana ugizwe n'abantu b'ingeri nyinshi kandi zose. Bitwibutsa ko Imana ishaka gukiza abantu bose. Imana idutumira twese ariko hari abasuzugura bakigira babamenya kugeza ku musozo ku mperuka. Ese ndacyambaye umwambaro w'ubukwe cyangwa hari ubwo nsuzugura nkawukuramo nkigira abamenya? Umupadiri uri mushya muri paruwase umunsi umwe yigiriye muri siporo yambaye imyenda ya siporo none ahura n'umubyeyi aramusuhuza. Padiri ati kunsuhuza uranzi? Umubyeyi ati yego ndakuzi uri daso wo ku murenge wacu ahubwo ejo nzaza kugutura ikibazo cy'abandengereye amasambu. Bukeye padiri yari yambaye ikanzu misihumuje wa mubyeyi nanone araza aramusuhuza. Padiri aramubaza ati uranze? Umubyeyi ati ndakuzi uri padiri ahubwo ndashaka kumpa penitensiya. Guhera ubwo umupadiri atangira kwibaza uko umubyeyi yamwita amazina amumenya bitewe n'uko yambaye. Burya iyo ubonye urwo yambaye umenya n'urwo yashatse. Kuki abantu bamwe badakunda iniforume impuzangano? No gusuzugura gupinga. Iniforume bivuga ubumwe, gusanisha, kunga ubumwe. Abana b'Imana basangira urugendo bagomba kwambara bimwe. Impuzangano itera abantu kugira discipline, kutadohoka, gucya. Ihe nishaka kona ici kiziriko umunyeshuri yagiye gucika akuramo iniforume ngo bataza kumufata. Hano umukristo ugira umujinya agashaka gutonga no kurwana akagira ati reka maze nkure mwishapure ubundi musekure nkwereke. Kwambara bimwe umwenda w'ubukwe ni ishusho y'ubukene, kwishyira hamwe bigashushanya ko twese nta n'umusumba undi imbere y'Imana, ko twese tuzaba tureshya mu bwami bw'ijuru. Misa duhimbaza hano ku isi ibimburi ibirori by'ijuru, ubukwe bwa ntama. Hari abantu bataye imyambaro ibaranga, hari abantu biyorobeka bakambara uko batari ngo bakora mabi. Umwambaro w'ubukwe muri ivanjiri bavuga ni umwambaro wa Kristo, revêtir le Christ. Wandi umukristo yambara mu masakramentu cyane cyane muri batisimu. Kuba umuntu mushya guca ukubiri n'icyaha ingeso mbi. Ubutungane bwo buzatwicaza mu nzu y'ubukwe. Ntiwakwicara mu birori by'ijuru wanduye, umuntu ajya mu ijuru ari uko atunganye. Nimwambare mwese intwaro z'urumuri, duhoze mu mwambaro wa Kristo ubutungane. Padiri Masumbuko Ladislas wa diocese ya Cyangugu.